turabasuje mwese mu dukurikiye hashize imyaka 4 hatangiye manda yaturutse ku busabe bw'abaturage ni manda 2024 ni manda bamwe bise iyo muvuduko abandi bayita y'ubudasa bitewe n'ibihe bitandukanye uko byagiye bigenda kugira ngo iyo manda ibiho tujye gusubiza amaso inyuma rero turebe ibikorwa bimaze kugerwaho niba koko bihuye n'inyota abaturage bari bafite basaba ko iyo manda ibaho kugira ngo dusengure iyi ngingo turi kumwe kandi na honorable honorabule musafaziri harermana wabaye muri guverinoma vice president w'umutwe w'aadepte murakoze cyane kuvuga ko iyi manda yaturutse ku busabe bw'abaturage abandi bakayitiye umuvuduko bikwibutsa iki muri uru rugendo kuko mwarimu hariyo gihe binyubutsa urugendo rwiza kandi rwari rukenewe binyubutsa ubutegetsi bw'abaturage bagena uko bayoborwa kandi bayoborwa mu buryo bubafitiye akamaro binyubutsa ko abanyarwanda iyo bahuje imbaraga bagera ku cyiza bifuza ariko hari n'abavuga yuko waraririye cyane mu kubisaba kurusha n'abaturage kuko muri bibiri na cumi amatora akiba wahise ubigaragaza ko perezida wa repubulika paul kagame akwiye kuzongera kuyobora abantu batarabona icyerekezo ariko muri bibiri na cumi na gatanu tubona urugendo rw'amezi icumi abaturage bandikira inteko ishinga amategeko bitangira rumwe bitangira amatsinda birangira itegeko nshinga rivuguru. buriya wasangare benshi babitekereje ariko wenda ntibabivuga kubera ko nkange nari nzi igihugu nabayemo mbere y'ikingiki nubwo ari kimwe muri geogarafi nari nzi imiyoborere nahuye nayo mbere ubwo rero nagombaga kugira impungenge nari nizi ko kandi buriya hari hari igeno imana ikora ikariha abantu ukabona umuntu akinnye umupira amwe aravutse kimwe ariko arakurushije abaye mpuzamahanga umuntu ateye amakofi agiye muri ring niwe bavuze ku isi akaba mpuzamahanga ni abantu bavuka kimwe ariko ingabire y'imana ikayitanga uko ishaka ikayihura ishaka igihe ishakiye ngo rero nabonaga muri twebwe nk'abanyarwanda dufite uwahawe ingabire yo kutuyobora akageza aho atugeza bituma rero mvuga nti ariko ibi bintu turi kubona ko tubona yuko hari umuntu ufite ingabire twamubyaje umusaruro kuko itumwibuza kandi tumufite murakoze cyane muri uko gushaka gutatura iryo hurizo niko nabyita natwe abanyamakuru twari dufite akazi katoroshye ubona umuturage yanditse yandikiye inteko babiri turimo turajya mu nteko turabivuga ngo banditse nta wari uzi ikizakurikiraho Dr yifitekayite si umuyobora uri umukuru rw'imiyoborere rgb ni urwego rukomeye hano mu gihugu gushaka ibipimo kureba uko imiyoborere y'igihugu ikorwa ariko icyo gihe nakuvugishije uri umwarimu wa w'akaminoza unayobora rimwe mu mashami yayo nkubaza ikibazo ntese abaturage barimo bakora baba bafite ingingo ibarengera mu mategeko kuko bavugaga ko bafite ikibazo n'ingingo y'ijana na rimwe ariko wowe nakubaje niba baba bafite ingingo ibarengera ushobora kubabika ibyo wansubije icyo gihe murakoze cyane kagabo urabyibuka niyibukije ko constition ari imbumbe itegeko nshinga rifite ingingo nyinshi zitandukanye ijana na rimwe yari ibangamiye abanyarwanda ariko hari harimo n'ingingo ya kabiri y'itegeko nshinga ihe ububasha abanyarwanda ivuga ko ububasha bwose ubutegetsi bwose ari ubw'abanyarwanda bakabukoresha kugira ngo batoranye kandi bahitemo uburyo biyobora itegeko nshinga rero nabwo ni uburyo bw'imiyoborere abanyarwanda bahisemo bari barashyizemo ibintu bibiri bindi iyo ijana na rimwe koko ariko barashyizemo n'ingingo yari ijana na mirongo icyenda na gatatu icyo gihe ibaha uburenganzira n'inzira baramutse bashaka guhindura ijana na rimwe bari bafitiye uburenganzira bwo kubikora gusa bakabikora bifite inzira binyuzemo ari referendumu nibuka ko izo ngingo ebyiri zo nibukije mu rwego rw'amategeko ingingo ya kabiri ituma ariho bakura ububasha ari nabo babutanga ni ingingo y'ijana na mirongo icyenda na gatatu iki gihe y'itegeko nshinga yabemeraga ku nyuna mu nzira ya rifurenda hanyuma itegeko nshinga rigahinduka nk'uko ryahindutse murakoze cyane wabaye perezida wa komisiyo yunganye n'itegeko nshinga amategeko mu kuvugurura iryo tegeko nshinga turavuga itegeko nshinga rya bibiri na gatatu ryavuguruwe bibiri na cumi na gatanu umwe abantu barindwi n'ike gihe wumva utazibagirwa igihe mwari muri ako kazi kiriya gihe cyari gifite ibintu byinshi cyari igihe kidasanzwe amahirwe akomeye cyane kuri twe gukorana n'inteko no kujya mu mwanya wo gusesengura ubusabe bw'abaturage ibihe bikomeye cyane cyangwa byiza cyane ntazibagirwa ni ibyo abanyarwanda bashingiragaho abanyarwanda baravugaga ngo dore aho twavuye dore aho tugeze dore ntabwo turimo kureba imbere kuko tuzuha hatugejeje tuzi ko tunifuza kudacogora dukomeza urwo rugendo ariko ingingo y'ijana na rimwe iratubangamiye umwanya rero umwe mu myanya ikomeye cyane n'igihe nibuka cyane ni igihe twari muri cya cyumba kirimo ubusabe bw'abaturage ugasanga umuntu yanditse bimugoye ariko yaranditse kandi ibyo yanditse birasobanutse arimwo kuvuga imyato y'ibyo yagezeho mu myaka kanaka akavuga aho yaturutse akanavuga n'aho yifuza kujya ariko akanasaba ko ikimuzitira kuhajya kivaho twaje gusanga rero abanyarwanda basabaga ibintu bibiri cyane cyane icya mbere babonaga icyo gihe ijana na rimwe ari inzitizi icya kabiri bagasaba inteko kuko bazi ko ibifitiye ububasha kugira ngo iyo nzitizi ikurweho ariko uburyo byari byanditse byagaragazaga sosiyete nyarwanda uko iteye abahanga muri kaminuza bari banditse amakoperative hasi hari n'aho umuturage yafataga ka gapapuro akagaca mu ikaye ukakabona ko ari agapapuro katurutse mu ikaye icyari gikomeye rero ni iki ni ukubona ukuntu abaturage abanyarwanda bifuza kureba ejo hazaza badafite inkomyi kandi bakaba bazi neza n'inzira nin baganamo murakoze mm, honorable muhakvalance uri umuyobozi wa park ni commission ishinzwe gukurikirana imikoreshezerimari n'umutungo by'igihugu urumwe mu badepite baherutse kwinjira mu nteko ishinga amategeko navuga amaraso mashya ariko ubwo urwo rugendo rwatangiraga nawe warabirebaga hariho n'igitutu cyo hanze cy'abantu bibaza uko abanyarwanda bazakoresha navuga ubwo buryo bwabo kugira ngo bazabigereho ntabwo twigiye twongera kumva ikintu gisa n'igitutu kivuye hirya no hino ubona ari iki cyacu icyo gitutu cyane cyane cy'abaturuka muri za matsi bihugu n'abandi bakunda kwita abongabo mbese muri rusange urakoze kagabo ni nibyo koko hariho ababonaga iby'abanyarwanda barimo gukora nk'uburyo bubangamiye ibitekerezo byabo ariko nk'uko dr yusite yabivuze byari ubushake bw'abanyarwanda kandi bishingiye no ku buyobozi bwabo iteko nshinga rero niba ryarahaga abaturage ubwo bubasha rikabaha ubwo burenganzira icyo gitutu kugira ngo cyacubijwe n'umurindi w'abanyarwanda bamaze kubona ko abanyarwanda aribo bafite uburenganzira bwo guhitamo uko bayoborwa n'inzira bigomba kunyuramo kugira ngo bayoborwe icyo gituturo cyabatse ibihugu nk'uko babivugaga cyarushijwe umurindi n'iyo demokarasi uwo mwihariko watangiye uvuga ngo ubudasa ubudasa bw'abanyarwanda ngira ngo bageze baravuga bati aba baturage aba banyarwanda bafite umwihariko wabo bafite aho bajyana igihugu cyabo bafite uburenganzira bwo guhitamo ububayobora ndetse n'uburyo bamuhitamo aribyo by'itegeko nshinga urakoze cyane honorable urabuye musafaziri uwo mwihariko avuze ni nawo perezida wa repubulika paul kagame yakomojeho ubwo yakiraga indahiro z'abaminisitiri bashyizweho navuga ba mbere muri iya manda bibiri na cumi na karindwi bibiri na makumyabiri na kane hari tariki mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa munani bibiri na cumi na karindwi ariko ubwo nanone tariki mirongo itatu abantu bari babonye minisitiri w'intebe mushya ariko nanone byari bije nyuma y'ibyumweru buri perezida wa repubulika nawe arahiririye iyo manda yasabwe n'abaturage hari tariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa ubu turavuga imyaka ine ishize kuri irindwi y'iyi manda mu by'ukuri umuntu yavuga ati ese yanyota abaturage bari bafite za mpamvu zatumye bandika bakikora bakaza twabonaga hariya ku nteko ishinga amategeko abikoreye ibiseke bakoraga uburyo butandukanye ese koko ibimaze kugerwaho uyu munsi bihuye n'ibyo abantu bari bategereje wabihuza n'itegeko nshinga ubwaryo ko mu ngingo y'ijana na mirongo irindwi n'ebyiri cyangwa na kabiri irasobanura impamvu abanyarwanda bahindura itegeko nshinga ni ingingo yitiriwe perezida wa repubulika barazimiza ntibavuge izina ariko yitwa perezida wa repubulika uriho iki gihe uriho byanditsemo mu ngingo perezida wa repubulika uriho akomeza amanda yatorewe ya bibiri na cumi ariko ingingo y'inyito yawe ni perezida wa repubulika urebye rero mu igikata cya kabiri cyayo gisobanurira impamvu ya mabarwa yose za nyandiko miliyoni enye abaturage banditse ba dogita yusita bari muri rya komisiyo n'inteko ishinga amategeko bazihurijemo impamvu enye bagenda bavanamo amarangamutima ko ari abandi kagati ngewe namaze abantu nzi ko ngomba kwicwa ariko ndababarirwa abana banjye barigishwa ubu baraminuje ati rwose nakomeza tuyobore abundi akavuga ati ngewe nariciwe nsigara nta muntu mfite mu muryango wanjye igihugu kirandira ati rwose akomeza tuyobore none bo baragerage bati tuvanemo amarangamutima twandike ingingo nkeya bandika ingingo enye ziri muri iyo ngingo y'ijana na mirongo irindwi na kabiri icya mbere banditse kiri mu itegeko nshinga abaturage bavuze bavuga ngo babisabye bashingiye ku mateka mabi u rwanda rwanyuzemo ayo mateka mabi icya kabiri ni uburyo igihugu cyakoresheje kugira ngo kiyivanemo nuna abona ijambo u rwanda rwakoreshejwe mu gika kibanza ntirusubirwemo hakavugwa igihugu ubwabyo nabyo ntibyikoze kuko ni u rwanda u rwanda rwarasenyutse ni kuko rutari igihugu ariko rumaze kuba igihugu nashono tayifa hari inzira byakoresheje kugira ngo tube uko turi uyu munsi icya gatatu bavuze ni ibimaze gukorwa bigomba gusigasirwa bigakomeza bikubakirwaho ibindi icyaka ari nacyo cyanyuma ni umwihariko washi digizi umusingi w'iterambere rirambye biriya cumi ibintu cumi na birindwi u rwanda ruhuriyeho n'andi mahanga mu rwego rw'umuryango w'abibumbye bavuze ngo umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu buri gihugu turagisaba kuzajya gifite imibare imeze gutya ubukene kurwanya inzara uburinganire n'ubuzanye bw'abagabo n'abagore ibikorwa remezo ibyo byose rero ntubibona nibyo bavugaga ko bakeneye yuko nyakubahwa perezida wa repubulika paul kagame abiha imisingi ku buryo nta nkubiri iyo ari yo yose yazariye abarusese abagina ariyabaka yumva abahense baza bagakubita ku rukuta bagasanga ntacyo bashenye umusingi w'iterambere rirambye ni ibiki bifati kuva uti rwose biragaragara ko muri iyi myaka ine bitari kugerwaho iyo hataza kuba buriya buryo abaturage bakoresheje kugira ngo nabo bihe icyo babonaga ko aricyo cyiza kurusha ibindi n'ubibona ukabireba mu buryo bugeze nko kuri bune ariko cyangwa butatu politiki mpuzamahanga ukuntu iri guhinduka ukuntu ubona noneho iri miriti nashino nta kuvuga ngo ni igihugu kimwe cyiganje ku isi ni bibiri se by’iburasirazuba n'iburengerazuba noneho hakaba abona abadafite aho babogamiye iyi politiki ubona ko isi iri gushushanya iri kugenda iza iri kugenda iza n'imbaraga hirya no hino twari dukeneye perezida nk'uyu nguyu wumvwa n'abanyarwanda n'abatari abanyarwanda kugira ngo tubone ukuntu twipozisiyonamo icyo ni kimwe icya kabiri nubona tuvuga ngo tugire ubukungu butajegajega twitunge ni ukuvuga yuko urebye uyu munsi wa none ugasanga gdp per capita ukavuga ngo munyarwanda ufashe ubukungu bw'u rwanda ukabugabanya umubare w'abanyarwanda mu bihumbi bibiri na gatanu mu bihumbi bibiri na gatanu cyangwa se singe kure dufate gusa bibiri na cumi na karindwi igihe byasabwaga twari dufite gdp per capita iri kuri magana arindwi na mirongo inani na kane cyangwa na gatandatu uyu munsi uyu mwaka niwo urangira tujya uba n'umusarumbumbe urebeye kuri buri muturage kuri buri muturage paka pita noneho uyu munsi na kovide yabaye u rwanda ruri kubarwa mu bihugu ubukungu bwabyo buzamuka cyane kuko uyu mwaka urangiye ibyateganyirwe byose byatunganyijwe neza turajya kuri magana inani na mirongo ine iyo niyo minimama ishobora kwiyongera bikarenga ibyo rero ubirebye ubukungu bubarirwaho byinshi niyo ya mashanyarazi yazamutse mu bibiri na gatanu twari kuri kane ku ijana bibiri na gatanu ubwo numva ngo mirongo icyenda mwari kuri kangahe ndakubwira ngo ingizi isoni ntabyo mvuga ariko noneho niba twari kuri kane ku ijana uyu munsi twavuga ngo umwaka w'ingengo urimo arurangira tugiye gukabakaba mirongo irindwi kandi amashanyarazi ni imbaraga ni izo ibintu byinshi bishingiraho inganda ibintu byose dukora ubwo ni uvuga ngo amazi twari dufite angahe uyu munsi turi kujya kuri mirongo icyenda ku ijana y'amazi meza urebye rero wareba imidugudu iri kubakwa mu byaro wareba imihanda ihuza iburasirazuba n'uburengerazuba n'amajyepfo ufashe nk'umuhanda wa nyagatare ukajya rukomo, ukajya kuri base wahagera nushaka ukazamuka ukajya murengerazuba unyuze rubavu cyangwa se ugakatira hariya ngororero ukamanuka ujya mukamira ubwo ugakomereza za kibuye iyo mihanda yose ni uvuga ahantu ubona abantu benshi basigaye bajya mu bintu by'amasengesho za kibeho kandi h'ubukerarugendo umuhanda ujyayo uriya waba wari bawutegereje nk'abategereje abikira amaya cyangwa mpisiye none iyo mihanda yose ukabona aho igeze wareba amashuri amashuri nta gihugu gitera imbere kidafite iterambere ry'abaturage bacyo none amashuri ukuntu amaze kubakwa hamaze kubakwa amashuri aruta y'u rwanda rwari rufite ntareba za kaminuza haba za segonderi n'ireme ry'uburezi ubwaru ryarazamuka nubwo ritaragera aho twifuza ibyo byose rero wabibona ari imiturire ariko ukongeraho n'abantu rega bagenda batungwa na leta iriya direct support umukecuru akavuga ati ngiye rwose mpembwa ntazi n'umpemba aho aturuka ariko hari agafaranga abamaka k'antunga ibyo byose uravuga utu rwanda rumaze kuba igihugu cya ba nyiracyo ibivuyemo biragenda bigafasha mu iterambere ryacyo ariko bikazamura n'imibereho myiza navuga yuko urebye mu bukungu ukarebaza tiriyoni tumaze kugeraho tiriyoni mu gihe gitoya niba tuvuga ko uyu mwaka w'ingengo y'imari ushobora kurangira tugeze kuri tiriyoni enye dusubiranya umurebe mu mwaka ushizeho ingengo y'imari twari kuri eshatu n'igice mu bibiri na cumi n'icyenda bibiri makumyabiri bibiri cumi n'umunani bibiri cumi n'icyenda twari kuri ebyiri n’igice igihugu ucungutse tiriyari tiriyoni ebyiri mu myaka ibiri kubona usubira inyuma mu myaka nk'itatu urasanga aribwo tuzibonye ni muri ya myaka igihe nyakubawa perezida wa repubulika yarahiriraga atangiye kutuyobora nibwo uwo muvuduko wabonetse kuko nubona bibiri na cumi na karindwi ingengo y'imari twari dufite ntitwari tutaringira muri tiriliyoni ebyiri nizo twari turiho hafi ebyiri turengaho aho dukeye ureba niba tugize ingengo y'imari yikubye kandi twarahuye n'icyorezo n'icyorezo cya korona virusi kigakoma mu nkokora imishinga itari mikeya n'ubukungu bw'abaturage n'ubw'igihugu ibyo byose birakwereka yuko kugira ngo tutajya munsi ibindi bihugu biri kurira bikanasaba n'inguzanyo bakazibimama ngo ntituzi ukuntu muzishyura ariko murumva inteko buri kanya ukuntu yemeza imishinga itandukanye y'amafaranga atandukanye harimo n'inguzanyo kandi twishyura neza ibyo birakwereka yuko tuyobowe neza tuyobowe n'ukwiye kutuyobora murakoze dr yustake idesine iyi myaka ine ni urugendo ku myaka irindwi ariko nanavuga yuko ari n'igipimo cyane cyane ku baturage kwibaza ngo koko twahisemo neza mubigeranyije na bya byifuza abaturage bari bafite wenda byaba byinshi ariko ibyo mubona byahagararira ibindi muvuga muti birahuye byaba ari ibihe murakoze cyane ndahera ku baturage uburyo bakibona umuyobozi bahisemo kuko buri mwaka urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rukora isuzuma ryitwe ishusho y'imiyoborere ya serivisi kuva iyo myaka yose nyakubahwa perezida wa repubulika nta na rimwe abaturage barishimira imiyoborere ye munsi ya mirongo icyenda n'icyenda ku ijana binahuye na referandumu bihuye na referandumu n'amajwi y'amatora bijye binahura n'amatora buri gihe ugiye wumbajije dufite amatora ejo ukambaza uko azaba ameze ntabwo byahantungura kubera ko abaturage buri gihe bavuga uko babibona buri mwaka tuba dufite isura y'uburyo abaturage babona imiyoborere nyakubahwa perezida wa repubulika turi hejuru n'ubundi ya mirongo icyenda n'icyenda n'ibice byinshi biri hafi kugera ku ijana ku ijana henshi icyo ni cyo cyambere icyo babonaga nyakubahwa deputi sipika yari yabivuze abaturage babonaga inzira yabo aho bava aho bari ibyo bamaze kugeraho ni aho bagana kandi buriya niba mwarakurikiye buri gihe abaturage nabo baba bahiga bakavuga bati ndashaka kugana aha rero ufashe ziriya nkingi nk'uko yazivuze tugira ikindi gipimo dukora nk'urwego rw'igihugu rw’imiyoborere cyitwa isura y'imiyoborere mu gihugu rwanda gavanensi kwa kadi kandi tugipima dushingiye ku ntego tuba twarihaye muri uwo mwaka muri iriya gahunda ya leta y'imyaka irindwi ufashe umwaka ushize igipimo cy'uyu mwaka kiri hafi cyane ntabwo ndi bugisohorere hano ariko iyo ufashe umwaka ushize umutekano kuva mbere uhora uri imbere n'ubu umwaka ushize wari ari kuri mirongo icyenda na gatanu n'ibice hejuru wareba n'ibindi bipimo ibyubahirizwa ry'amategeko ibipimo byose uko ari umunani tugira biri hejuru ya mirongo irindwi na gatanu ndetse bitanu muri byo biri hejuru ya mirongo inani kandi byose nk'uko nabivuze tugenda dusuzuma dushingiye ku ntego twihaye tuvuga ngo muri uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na rimwe hafi ni mu cya kabiri kirenzeho gake twakabaye turi kuri kangahe ku mutekano ugasanga turi hejuru y'aho twiyemeje cyangwa turi aho twiyemeje ahenshi turi hejuru ya mirongo irindwi na gatanu ku ijana ariko nk'uko nabivuze ahenshi kurushaho turi hejuru ya mirongo inani na rimwe ku ijana umutekano nk'uko nari nabivuze abaturage kugira uruhare mu miyoborere ubona ari ikintu bakomeza kwishimira kandi gikomeza kuzamuka nacyo ubukungu ubukungu no kwagura isoko ry'u rwanda biragaragara cyane ngira ngo nyakubahwa deputisi pikari yari yabivuze ibijyanye na politiki mpuzamahanga uyu mwaka twagombaga kugira komoni welsi ariko nanone na la tuyirimo ku buryo bushimishije ndetse n'imibanire mu rwego rwa politiki ibyo byose rero ubona biri ku gipimo mu by'ukuri kijyanye n'icyo twari twariyemeje kugeraho mu buryo bwo twifuzaga kugenda nk'igihugu honorable muhakwa sinzi wenda niba ku ngingo bavuze arizo kugarukaho ariko nanone hari iyo manda nk'iyi gitangira hari ibintu abantu baba babona ko bikwiye kuzibandwaho cyane yenda nawe urakurikira waranakurikiraga cyane ndetse no mu nteko ishinga amatekwa by'umwihariko mumenya mukagenzura n'ibikorwa bya guverinoma nawe wa minisitiri muri abatumiza n'abaturage mufite uko mukorana nabo ese iyo muteye icyumvirizo abaturage mubona yuko ko babona yuko ibirimo bikorwa uyu munsi bijyanye na bwawe budasa bifuza cyangwa babonaga urakoze kagabo nibyo ibigenda bikorwa umunsi ku munsi bijyanye n'ibyo abaturage basabaga ariko bikaba bikeneye kongerwamo imbaraga kuko nk'uko babivuze ubu turi mu myaka ine ubwo ni uvuga ko hasigaye imyaka itatu ariko ubuzima bw'igihugu bugomba gutera imbere umunsi ku wundi niba tuvuze inkingi y'imiyoborere hari ibigomba gushyirwamo imbaraga kugira ngo ya miyoborere twifuza kuva kuri nyakubawa perezida wa repubulika kugera ku mukuru w'umudugudu noneho ubu dufite n'amasibo abe ari imiyoborere umuturage yiyumvamo kuva ku rwego urwo rwo rwose twajya mu nkingi y'ubukungu tukareba ese ibikorwa by'ubukungu birimo gukorwa uyu munsi bishingiye kuri ya gahunda y'imyaka irindwi bibiri na cumi na karindwi bibiri na makumyabiri na kane birimo gusubiza ibibazo abaturage bari bafite icyo gihe birimo kujyana n'iterambere n'umuvuduko nyakubahwa perezida wa repubulika yasezeranyije abaturage aho ngaho hakaba havugwa bati mu buhinzi hongerwemo imbaraga mu iyubakwa ry'imihanda ibikorwa remezo bijyanye na taransiporo hongerwemo imbaraga muri ayi irahari irakoreshwa ariko tukavuga tuti noneho umubare w'abayikoresha wiyongere kugira ngo niba nstone ivuga ko bibiri na makumyabiri na kane serivisi za leta zizaba zitangwa ku gipimo cy'ijana ku ijana mu buryo bw'ikoranabuhanga ubu ngubu tugeze hehe hasigaye iki mu myaka itatu bigasaba rero ko habaho umuvuduko twajya mu nkingi y'imibereho myiza tukareba ngo muri ya nkingi y'imibereho myiza ibyari biteganyijwe birimo biragerwaho kubaka umuryango utekanye kuzamura ireme ry'uburezi kurwanya cyangwa se kurandura igwingira ry'abana ibyo byose ni byiza ariko bikeneye gushyiramo imbaraga ku buryo mu myaka itatu tuzavuga ngo igipimo twashakaga kugeraho kirimo kugerwaho navuga rero ko icyo wari ubajije uvuga uti iyo muganiriye n'abaturage mwumva koko bashima icyerekezo bifuzaga baragishima ariko kandi nanone ibyo byose bikaba bikenewe kugira ngo byongerwemo imbaraga hanyuma bya bibazo abaturage bari bafite kandi bafite icyizere nyakubawa perezida wa repubulika bikomeze kubonerwa ibisubizo ntabwo ese nk'indumwa ya rubanda wababaza ati iyi myaka ine mwebwe murabona ari ikizanye mu buzima bw'abanyarwanda wenda wabitonde kuhereye ku bihe n'ubwo twavuga nka bibiri bitatu bine bitanu urakoze icya mbere bakivuze umutekano umutekano buriya niwo utuma ibintu byose bigenda na bwa bukungu ntibushobora gukorwa cyangwa se ibyo bikorwa remezo umutekano udahari ikintu cya mbere navuga cy'ibanze ni umutekano kandi biragaragara ko haba umutekano mu nkiko z'igihugu haba umutekano mu ruhando rw'amahanga aho ngaho ntabwo ushitikanywaho icya kabiri ni impinduka zagaragaye mu mikoreshereze y'ikoranabuhanga ubu aho isi ijya turimo turimukira mu ikoranabuhanga u rwanda rero narwo ntabwo rwasigaye ubu urahura n'umukecuru afite smartphone arakubwira ati e, habaye iki ngiki ifumbire umuhinzi aratumiza ifumbire kuri smartphone ye ikamugeraho iryo buhanga serivisi nyinshi abaturage bajyaga gusaba uh, mu nzego zitandukanye barazakira mu ikoranabuhanga bigaragara rero ko ikoranabuhanga ryazanye uh, uh, ikintu ciza ryazanye impinduka nziza uh, icya gatatu ni ikijyanye n'uburezi ubu umwana wese ariga noneho n'umubyeyi wagira intege nke zo kugira ngo umwana we atajya ku ishuri ubuyobozi akaba aribwo noneho bumukurikirana mu gihe habayeho igihe habagaho ngo ishuri riruzuye ariko ubu dufite ibyumba byubatswe ejo bundi bigera mu bihumbi makumyabiri na ku buryo tuvuga ngo uburezi kuri bose icyo ni ikintu cyo kwishimira icya kane navuga kijyanye n'ibikorwa remezo ibikorwa remezo by'imihanda usanga nk'uko honorable musafaziliya yabivuze imihanda ihuza intara imihanda ihuza uturere iyi mihanda ijyana umusaruro ku isoko ibyo ngibyo bituma umuntu yizera ko umusaruro w'abaturage uko uzaboneka utazangirikira mu murima ariko hakiyongeraho noneho na bwa banjye n'amahanga kujyana umusaruro ku masoko mpuzamahanga dufite rwandeyi iri mu byerekezo bitandukanye by'isi irajyana umusaruro ibyo ngibyo bikajyana n'inganda nyinshi zigenda zubakwa mu gihugu zitunganya umusaruro bigatuma wongererwa agaciro haba mu bwiza ariko no mu bwinshi ni byinshi rero umuntu yashima umbwiye ngo mvuge bitanu n'umva mvuze ibyo ngibyo ariko ushatse no kuwongeraho n'ibindi byaboneka konora buremusa faisile yabuze ati umutekano ni ikintu gikomeye cyane muri iyi myaka ine ni iki kigaragaza ko umutekano wabaye inkingi igaragaza umwihariko w'uko wa perezida wa repubulika paul kagame kuvuga ngo iki kintu duhura na cyo atari utuyoboye twashobora kugira ibibazo ku buryo ushobora kubihuzana bya bindi abaturage bavugaga muri iyo myaka irenga itandatu ishize ubwo bandikaga basaba yuko iriya ngingo y'ijana na rimwe yavuguruwe murakoze icya mbere umutekano ntitubonere mu ngabo z'igihugu cyangwa muri polisi tubonere muri pasono sekiriti umutekano w'umuturage ubwe ku buryo atinyuka gushora ifaranga azi yuko ntakiri buri nkunga tuzi ko ari busure umuryango we ntakiri bumuhungabanya uwo aba ariwo mutekano wa mbere tubona uwo rero iyo uri mu baturage nibwo noneho unawubona na za nzego zidafite akazi kenshi cyane kubera yuko ubwabo abaturage barawushaka zo zikaza zibunganira ibyo rero ubonye n'ingabo dufite n'abapolisi dufite ni bakeya ugereranye kuri resho y'ibisabwa mu rwego mpuzamahanga dufite abapolisi bake cyane dufite n'abasirikare bakeya cyane ariko impamvu hadafite akazi kenshi mu gihugu nuko baba baturage ubwabo bafite umutekano mu mitima yabo buri umwe agakora ibyo yumva kandi byiza bikamuteza imbere ariko noneho reka njye mu bifatika bindi buriya iyo ubonye u rwanda n'abaturage bakeya barwo miliyoni cumi n'ebyiri zirengaho aho bakeya tutaragera kuri cumi n'eshatu ukumva bagiye santarafurika kuhagarura umutekano na urabizi ingano y'u rwanda n’ingano ingano ya santarafurika ntabwo bingana nta n'ubwo u rwanda ari kimwe cya cumi cya santarafurika ubwo birakwereka ngo wa mutekano w'u rwanda uri gusagurira santara afurika noneho ugaruke ujye muzambike igihugu ntikivuge icyongereza tuvuga hano ntikivuge igifaransa kituvuga hano ntikivuga n'ikinyarwanda za ndimi zatuzemewe mu butegetsi kiravuga igiporutigali ariko abanyarwanda bakagenda bakumvikana n'abaturage babo bakabarinda bakarwanya bicanye bari bamaze kubavana mu byabo muzambike ni ntibicara ntigana n'u rwanda ako gaciro gatuma u rwanda rwitabazwa n'ibihugu biruta ubu nini by’u u rwanda n'ishami aha ubwo birakwereka ngo wa mutekano w'u rwanda uri kwifuzwa n'amahanga kandi amahanga atari na hano hafi ariko bakareba ibyo tutabona ariko ndizera ko tubibona uwambaye ikireze ngo ntamenya ko cyeze twebwe abanyarwanda tuzi ko kera turabizi neza cyane noneho uwo mutekano ukumva barakubwiye ngo mu rwego rwa afurika u rwanda ruri ku mwanya wa mbere mu mutekano aho umuturage agenda nta nkomyi ubwo ni imibare y'abandi batari abanyarwanda ariko twebwe abanyarwanda turabizi ujye ureba iyo bavuze ngo ngo guma mu rugo irakinguye ureba abantu biruka nk'abasohoka iyo bavuze ngo amasaha yagizwe saa yine cyangwa saa tatu urebe ukuntu abantu mu gutaha baba babyigana badashaka gutaha hari umutekano mukeya nta kubyigana buri wese ataha akibona ibyo rero uwo mutekano niwo twubakiraho ibyo dufite uyu munsi nibwo bwa buryo ba baturage bavuze mu ngingo y'ijana na mirongo irindwi na kabiri bagiye bahuza ibitekerezo byabo ati uburyo inzira igihugu cyafashe yo kwivana muri ayo mateka mabi tugatangira kubaka amateka meza ayo ni amateka meza turi kubaka reka turebe u rwanda mwigeze kubikomezaho mu ruhando mpuzamahanga muri iyi myaka ine y'iyi manda u Rwanda rwa no mu ndirimbo y'igihugu baravuga ngo ijambo ryawe riguhe ijambo ese ruraza kwibona hehe noneho icyo rwakoze ni iki kugira ngo rurusheho kugira ijambo muri urwo ruhando mpuzamahanga ni naho itwahera kure dushobora guhera mu karere afurika no muri rusange rurakoze u rwanda n'ubundi muri gahunda yarwo ni ukwagura imibanire mu buryo bwa politiki no mu buryo bw'ubukungu umuntu ngira ngo yahera kuri icyo mu buryo bw'ubukungu iyi iri soko nyafurika ryagiyeho ni isoko rigari kandi u rwanda rwabigizemo uruhare ngira ngo nanabyagure mvuge ngo uretse n'iryo soko ryonyine amasezerano yasinye i kigali amasezerano yasinye i kigali ariko niyo warenga iryo soko ukavuga uti n'amavugururwa ya afurika uniyoni ubwabyo u rwanda rwabigizemo uruhare rukomeye cyane kugira ngo twihe intego nk'afurika dushobore no kuvugurura imikorere yacu inoge kurushaho kugira ngo aho ngaho naho turahari nk'abanyarwanda mu miyoborere yo muri urwo rwego ariko rwego rukuru ari no ku rwego rushyira mu bikorwa mu bice binini biyobora isi furankifoni na komoni weltu uretse wenda korona idukerereje ariko mu by'ukuri twakabaye tuyobora komoni weltu nk'igihugu ni nacyo cyemezo gihari gihagaze kandi n'uruhare rwo kubanisha muri la francophone biragaragara cyane mbona ibintu binini mu rwego mpuzamahanga byabaye ni uburyo bw'imiyoborere y'u rwanda hari aho byashobokaga tukaba tutakabanye neza ariko uyu mwaka tuwufashe tugafata politike n'imibanire y'u rwanda n'igihugu cy'ubufaransa ubwacyo imikorere imiyoborere ituma tugera aho twageze ni ubudasa ni bwa budasa bavugaga uravuga kuri izi raporo zagaragaje uruhare rw'ubufaransa muri jenoside yaba raporo de klero na miyusi raporo zagaragaje uruhare abanyarwanda bari basanzwe bazi ariko mu miyoborere ya gihanga ikomeye cyane abanyarwanda bafata umwanya wo gutuma n'abandi babyumva nyuma yo kubyumva ngira ngo umurongo wa politiki uragaragara cyane n'imibanire ku buryo amateka yacu tutayirengagije ahaba umwanya agomba guhabwa ariko naho tugana naho ntituhirengagize hari abatekereza ko kigali yabaye n'ibyo igicumbi cy'ibisubizo byinshi iyo ureba perezida baza hano abayobozi baza hano sinzi wenda icyo babivugaho kubona perezida w'ubushinwaraje minisitiri w'intebe w'ubuhinde w'ubufaransa abo bose baraje kuba baza ko cyane muri ino myaka mwebwe mu biha yihe sura y'iryo jabo n'ijambo ry'u rwanda mu ruhando mpuzamahanga ni ngira ngo ntaho wari uvuze ijabo ritanga ijambo aho iki gihugu gituruka ni habi ku buryo abandi bari buhirengagize cyane imiyoborere mpinduramatwara yabayeho muri iki gihugu nyuma ya jenoside yihutishije urugendo ku buryo abantu bibaza ngo byagenze bite abanyarwanda kwicara bakavuga ngo reka twishakemo ibisubizo wambajije bimwe mu bintu nkunda cyane mu itegeko nshinga habamo n'ingingo ya cumi na rimwe y'itegeko nshinga ivuga ngo abanyarwanda bashingiye ku muco wabo no ku ndangagaciro zabo bashaka umuti w'ibibazo byabo bishakira umuti ku bibazo bibareba n’iyo iyo nzira ikomeye ubuyobozi mpindura bugiyeho, bwashishikarize buri muntu kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu abantu baricara baratekereza bashaka umuti nyine aho uri muri gereza ntacyo bitwaye agira uruhare mu kwandika indirimbo y'igihugu iriya miyoborere idaheza iriya miyoborere idaheza abanyarwanda ikurura n'abanyamahanga kuko iyo umunyarwanda adahejejwe abantu batangira kwibaza batari kuba abantu twari tuzi ko ari abajenosideri ba bantu twari tuzi ko baheranywe n'amakimbirane baragenda bati bate he niyo mpamvu rero abayobozi ari abakomeye cyane ari abayobozi baturanye natwe ari abayobozi bo muri afurika bashaka kumenyura urugendo twarugenzemo dute numva ubwo bushuta ariho bushingiye ariko ikindi gikomeye tutakwirengagiza ni imiyoborere ya nyakubahwa perezida wa repubulika kugira ubushobozi bushudika isi uko itandukanye ngira ngo mbivuge gutyo isi iratandukanye cyane hari n'uwakwifuza ko nuba inshuti y'ubumwanzi wundi ariko ya iyabarere yo kwihesha agaciro guha agaciro umunyarwanda no guha agaciro u rwanda ituma dushobora kuba inshuti binyuze muri we kuba inshuti z'abantu batandukanye bo ubwabo batari inshuti rimwe na rimwe bikaba byaba n'impamvu yo guhuza abatari inshuti kugira ngo nabo bashobore kuganira numva icyo ariyo suri mu bwabo udasa bw'abanyarwanda bwahuye n'ibibazo bukiga ko kwishakamo ibisubizo bishoboka ariko bishingiye ku gaciro guha agaciro umunyarwanda no guha agaciro igihugu nyirizina honorable muhakaba imanda itangira hari ijambo abantu bakunze kugarukaho cyane hiyumani sekiriti ishuri ibibazo bibangamiye imibereho y'abaturage ni ukuvuga ngo ibyo gwingira abahuzura ivuga abadafite aho baba isuku abana bava mu mashuri ese ni iki gitandukanye tubona cyaba cyarakozwe byibura muri iyi myaka ini ishize ku buryo uvuga utenda no muri itatu isigaye hari urugendo ruzaba rumaze kugenda kuko icyo ni ikintu gikomeye cyane ku muturage urakoze mu bijyanye na Human Security w'ishyuzi hari ibintu byinshi byakozwe duhereye ku isuku ubu umujyi wa kigali isuku yawo itangarirwa n'abanyamahanga ariko ntabwo ari umujyi wa kigali gusa yaba mu mijyi yunganira umujyi wa kigali ariko no mu miryango mu miryango mu ngo niba abayobozi b'inzego z'ibanze bakurikira bakavuga ngo turareba isuku kugera mu rugo ku buryo nta muntu ubana n'amatungo ku buryo umuntu wese agomba kuba inzu ye ikurungiye ibyo ngibyo ni isuku hakaza ikindi cya kabiri kijyanye no kurwanya igwingira ubona ko imibare igenda igabanuka ntabwo twavuga ngo wenda twara rirwanyije burundu inzira ni ndende kuko imibereho hari amafaranga yagiye ashaka kuba ay'ishoramari ryagiye rishyirwamo aho ngaho rero yego bikagaragara rero ko ayo mafaranga ni ibigo byashyizweho yatanze umusaruro ncda buriya iyo tuvuzengwa inkongoro ku mwana cyangwa se igikombe cy'amata ku mwana ni ukurwanya igwingira hari noneho kurwanya uburyo abana bata amashuri cyangwa se sikuru doropawuti mubona ko byashyizwemo imbaraga ku buryo nahoze mvuga ngo abana bose bariga n'abashatse kutiga bitewe n'impamvu zitandukanye ubuyobozi bugashyiramo imbaraga bugahamagara ababyeyi rimwe na rimwe bakaba babihanirwa kubera ko abana babo batiga ibyo ngibyo ni ukugira ngo dutegure urubyiruko rw'uyu munsi abana b'uyu munsi ejo bazaba ari bakuru bazabe bafite ubumenyi butandukanye ibyo ngibyo ni ibintu bigaragaza impinduka zitandukanye hari ikindi kijyanye na wenda na yuwani sekiriti y'ishuzi ubona kigenda gishyirwamo imbaraga kuganira n'urubyiruko ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere wenda ubona muri iki gihe cya covid sinzi niba bifitanye isano ubona wenda harabaye gusa n’ahazamuka inda zitateganyijwe ariko mbere yayo wabonaga ko imibare igenda igabanuka ibyo ngibyo rero ni ibintu bigaragaza ko imbaraga zashyizwemo wenda reka mbabazi gato nsigaranye iminota nk'icumi ndashaka kuyibasaranganyamo gatoya reka nkubaze ikijyanye n'ikijyanye n'akazi muntu akora cyane by'umwihariko nk'umuyobozi wa pake komisiyo ishinzwe kugenzura imikoreshereze n’umutungo by’igihugu iri ni rimwe ni amwe mu mahitamo y'u rwanda kuba abantu babazwa n'inshingano zabo ibyo bikagera no kurwanya ruswa ibyo byo kuri ibyo byombi haba imikoreshereze y'umutungo w'igihugu no kurwanya ruswa ubiteranyije byombi mu minota umwe wabivugaho iki kuri urwo rugendo rw'imyaka ine hari icyahindutse iyo urebye muri bibiri na cumi na karindwi usanga mu bijyanye no gukoresha umutungo w'igihugu neza byari kuri mirongo itatu na kabiri ku ijana ariko ubungubu tugeze kuri mirongo itanu na gatatu hari intego y'uko bigomba kugera kuri mirongo irindwi ku ijana urumva rero ko ari intambwe nziza ishimishije ntabwo twavuga ngo niba mirongo itanu na gatatu ku ijana by'umutungo by'igihugu bikoreshwa neza intego ni uko umutungo w'igihugu ukoreshwa neza kwijana kwijana ariko ugeranyije naho abantu baba bava naho baba bageze ugasanga rero ni intera ishimishije ikindi wari uvuze uti kijyanye uh, no kubaza abantu inshingano no kubihuza na ruswi inshingano uh, n'umukuru no w'igihugu ahora avuga ibijyanye na accountability kubaza abantu ibyo bakora ariko noneho twebwe nka komisiyo ya pat iyo turimo tubaza abayobozi batandukanye ibyo bakora tukababariza mu ruhame bagasobanurira abaturage ibyo bakora ni ukuvuga ngo cya kindi cya ruswa bagira ubwoba kubera ko baba bazi ko bazabibazwa kandi bakabibazwa mu kubera ko komisiyo yanyu ubundi bakunda kwita komisiyo ititiza abayobozi gutitira gusa birahagije ntago ari ugutitiza abayobozi ahubwo ni ukubabaza ibyo bakora kandi ntabwo bigarukira mu kubabaza ahubwo hari n'imyanzuro ifatwa hari imyanzuro ifatwa igashyikirizwa guverinoma haba harimo abakurikiranwa n'ubutabera bagakurikiranwa haba harimo abagarura umutungo bakawugarura ni mu sima za raporo zitandukanye muzasanga hari imitungo yagiye igaruzwa binaturutse ku myanzuro nk'iyo ngiyo yagiye ifatwa kandi imitungo ikagaruka ntabwo rero ari ugutitiza nk'uko wenda bamwe babivuga ariko ahubwo ni ukubaza abantu ibyo bakora kandi n'iyo bagiye mu nshingano baba biyemeje kuzabazwa ibyo bakora bakabimurikira abaturage numva rero ari uko nguko ntabisubiza hanyuma ubundi igikorwa cyo kubaza abantu ibyo bakora no kugena imyanzuro no gukurikirana ishyirwa mu bikorwa byayo bigakomeza kandi bitanga umusaruro honorable fasir rimwe mu mwiherero perezida wa repubulika yabaje abagize inteko ati aba bantu bagize kabineti mujye mubabaza rimwe na mwemwe ahantu bakavuga bati ese inteko yacu kuba nta bantu iravanaho icyizere mu bagize guverinoma bakavuga bati ese ubwo irakora neza muri rusange icyo nshaka kubizaniramo si ukugira ngo mubigenze muri icyo cyose kuvuga ni irihe jambo mubamufite ku buryo mukurikirana ko kuko ni mwebwe mwakira ubusabe bw'abaturage mu ntekishinga amategeko mubona imbamutima zabo ababyina abaririmba mukabibona ese mwebwe ibyo bibayobora bite kugira ngo nimunabaza abagize guverinoma nimukurikirane ibikorwa bya guverinoma mwirinde yuko hazagira igisubizo inyuma ahubwo icyizere kirushaho kwiyongera sinzi uko mwajyaga kubisobanurira icya mbere intego y'inteko ni ukugenzura si ukukuraho icyizere gukuraho icyizere ni ingaruka ziba ku muntu utabashije gusobanurira neza inteko ariko inshingano z'inteko ni ugutegura amategeko no kuyatora ni ukumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma noneho muri uko kugenzura utabashije kwisobanura ngo ibintu bifatike bakamukurikirana mu ntambwe zo kumukurikirana harimo iya nyuma yo kumukuraho icyizere noneho muri izo nshingano z'inteko ibikora iyo hari uwo bakurikiranye bakamukurikirana akisobanura icya mbere mu magambo gutanga isobanuro mu magambo icya kabiri mu nyandiko icya gatatu gushyiraho komisiyo y'igenzura ubwo biba biri kugenda bigana ahantu habi iyo bigeze mu nama imukuraho icyizere inteko ntikora yonyine nta nubwo umushyiraho nyakubawa perezida wa repubulika itegeko nshingano rimubwira ngo inteko nikurikirane umuntu ntuzamuvaneho umureke inteko abe ariyo imuvanaho hari abo rero inteko ikurikirana ikabakurikirana ariko ibyo inteko ikurikirana na perezida wa repubulika mu bushishozi bwe no mu bubasha afite ndetse bunamuha no kumenya n'ibiri mu gihugu ko akiyobora akizi inteko iwimukurikirana ariko nawe abazi murakoze cyane dr wistamu iyi mpamvu itangira wabonaga ko icyerekezo nanone harimo kuvuga ngo umugore asubiza agaciro ya agaciro ke asigasira agaciro yahawe pardon urubyiruko ruhorana amahirwe wenda ni umunota umwe mutoya ariko ibyo turabibona iyi myaka kuko nayo yari intero yimana itangira murakoze cyane biragaragara kuko iyo urebye imibare igaragaza ko uruhare urubyiruko ndetse n'abagore bafite mu miyoborere y'iki gihugu rwazamutse kurushaho inteko iracyari hejuru ya mirongo itandatu ku ijana kabineti nayo iri hejuru cyane ya mirongo itanu na kangahe ku ijana ndetse n'izindi nzego n'ibindi bigo ubona abagore biyongera mu mubare ariko no mu bushobozi ngira ngo icyo na cyo umuntu yagitindaho amahirwe yo kwiga uko ahari n'uko ateye atuma abagore uretse kuba biyongera mu mubare biyongera no mu bushobozi u rwanda ruracyari mu bihugu bya mbere cyane mu kugira mu guhura uhara abagore mu miyoborere n'ubwo hari aho bikwiriye kunoga kurushaho ngira ngo umuntu yavuga icyo urubyiruko no mu nteko ubwayo usanga imibare y'abato yarazamutse kurushaho hari n'ikintu nabonye kimeze nka duburure muri pariti politiki nyinshi igahembwa ukabona na disikuru urubyiruko rwitayeho cyane ngira ngo muri ino myaka rega nk'igihugu kimwe mu by’igihugu cyahisemo kugenderaho ni ukubyaruza umusaruro amahirwe y'imbaraga z'urubyiruko niba hejuru ya mirongo itandatu na gatanu ku ijana y'abanyarwanda bari munsi bari mu myaka y'urubyiruko ntabwo wagera ku iterambere wifuza izo mbaraga z'urubyiruko utazibyaje umusaruro ni ukuvuga imibare yoroshye ni uko dushobora gutera imbere n'uko urubyiruko rubigiramo uruhare rwinshi cyane kuko ni nabo benshi mu maboko arimo gukorera igihugu kuri ubu intambwe fasile ntabavaho iminota yangiye ifite ikibazo hano ariko nk'umunota umwe abanyarwanda nanone basaba kwiyimandibaho ikintu cya mbere cyari gihatse ibindi mwavuze umutekano ariko baravuga ngo ubumwe bw'abanyarwanda iki kintu cy'ubumwe bw'abanyarwanda kwiyumva abantu nk'abanyarwanda cyo itandukaniro cyangwa se inyongera yabaye mu byari bisanzwe bikorwa twavuga ni iyi. urebye imibare uko igaragaza y'ubumwe n'ubwiyunge imaze kuzamuka imaze kuzamuka twavuga bibiri na makumyabiri na kane twaba tugeze hafi kuri mirongo icyenda na karindwi y'ubumwe n'ubwiyunge bwacyo yandi umunyarwanda ishingiweho ubuzima bw'igihugu cyacu uyu munsi mu mibare yagaragajwe na komisiyo y'igihugu bimwe n'ubwiyunge tumaze kugera hafi kuri mirongo icyenda na gatanu urumva ko turi kuhagana mu myaka itatu ndizera yuko ibyavuzwe bishoboka kandi ndi umunyarwanda ni rwo rwanda tudafite ndi munyarwanda nta rwanda dufite mm, onoabulem haka mu minota ibiri nsigaranye twanzura ese muri iyi myaka itatu isigaye urabona izasiga abaturage bafite icizere kingana iki kuko noneho ingingo zanavuyeho nikibazo gihari urabona ari arihehaiandwaikiakibandwaho cyane kugira ngo ibiteganijwe bizagerweho urakoze muri iyi myaka itatu isigaye uh, imbaraga nyinshi zikwiriye gushyirwa uh, mu bijyanye no kongera umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi kuko dufite umubare munini w'abanyarwanda batunzwe n'ubuhinzi ibyo rero bivuga ko kugira ngo tubone umusaruro mu gihugu dusagurire n'amasoko n'inganda dufite zibone ibyo zikora ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bikwiriye kongerwamo imbaraga zifatika kugira ngo na bwa bukungu bushingiye ku ifaranga bw'iyongere ikindi ni ugushyira imbaraga mu bijyanye no kubaka ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga twabikomojeho birahari ariko igipimo bikoreshwaho ntabwo ari cyinshi nkaba numva rero wenda ibyo bibiri byitwaweho aho bishobora kuzana impinduka zifata murakoze dr yuzita kuvuga wenda ibyakorwa ni byinshi ntabwo ari itezewe tugiye kwandikana none ariko se murabona mute iyi myaka itatu igiye kuza nibyo hari inzitizi zabayeho wenda uzikomojeho gatoya nicyo ubona kuko n’u Rwanda none hari ikintu bivuga ngo izo nzitizi zishobora kutubera amahirwe nanone yo kugera ku bindi tutari twaratekereje murakoze cyane inzitizi ya mbere birumvikana ni ubukene kuko turacyafite urugamba rwo guhangana n'ubukene harimo kuba tugitumiza ibintu byinshi biva hanze ibyo wavugaga byatuberamwa amahirwe ni uko dukoresheje wa muco wacu wo kwishakamo ibisubizo wabaye inkingi ikomeye cyane yunganira ubuyobozi mpinduramatwara ndetse n'ubuyobozi buha uruhare abaturage numva twongeye cyane tugashyira imbaraga mu bikorerwa iwacu tukabiha agaciro mu kubikoresha ariko bikanakorwa ku buryo bifite agaciro byatwihutisha mu nzira yacu y'iterambere nanone tugakomeza kubaka imiyoborere ishingiye ku muturage aho umuturage ari ku isonga ibikorwa byose bikorwa biri mu nyungu ze kugira ngo tugire rya terambere duhuriyeho twiyemeje nk'igihugu ntitwavuze kuri korona virusi ariko ni icyorezo cy'isi muri rusange ariko hari n'abatekereza ko iyi korona yazatuma atuma abantu biyishakamo imbaraga aba pansiyeli baravuga ngo imana izadukubire karindwi sinzi bashehe uko bayivugana sinzi ikintu ubona kuri iyi korona abantu bavanamo ukurikije uko yangije ibintu harimo bibiri yashoboraga no kwangiza kurushaho isomo rikomeye rero ni nirya rindi n'ubundi twavuze riranga imiyoborere no mu bihe nk'ibya korona umuturage kuba ari ku isonga mu mitekerereze y'ubuyobozi biratuma abanyarwanda ubungubu tugeze ku myaka cumi n'umunani dukingira ahenshi bitarashoboka biratuma uyu munsi dufite icyizere ko dushobora gukora urukingo muri afurika kuri hano mu gihugu ariko ikindi gikomeye byatwigishije n'udupfukamunwa twashoboye kutwikorera tutari twaratekereje kudukora mbere bya bindi nyakubawa perezida wa repubulika yavuze ngo mbere y'uko tujya gushaka ibisubizo ahandi ese tuba twakoresheje amahirwe yose dufite ngo icyo koroni twibutsa mu gihe tudashobora kujya ahandi byatwibukije cyane ko iwacu hari umuti dushobora gusubira aho rero tukavuga ngo dusubire iwacu dushake umuti w'ibibazo byacu kandi tubishakiye hano iwacu urabona ko efo mu munota umwe muri kubera izindi gahunda zirimo watangije nabwo ko acanye umuriro ariko mwiza abantu babona yuko bakwiye kugumana ubuyobozi bw'igihugu baranabitora wenda nabo bari barimo byari barimo nk'uko wabivugaga urabona ute igihe kiri imbere ukurikije ibimaze kugerwaho muri iyi myaka n'indi minsi izakurikiraho ibimaze kugerwaho biratanga icyizere ariko abanyarwanda bahindura itegeko nshinga muri ya ngingo ijana na mirongo irindwi na kabiri bavuzemo ikintu cyitwa umusingi w'iterambere rirambye ku rwego mpuzamahanga bazabibarira neza ku mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu n'abanyarwanda rero bahindura itegeko nshinga bagaragaje yuko ari iyi myaka irindwi yihariye ariko hariho n'indi myaka itanu n'indi itanu ubu ni ukuvuga ngo iyi korona kudukoma mu nkokora ntishobora kutubuza ibyiza byo gukomeza kubaka ya misingi dukeneye murakoze cyane ntabwo mfite ukuntu nabashimira kubona ibitekerezo mutanze mu gihe gito nkiki ariko ibiganiro bizakomeza twarebye imyaka ine ya manda ybibiri na cumin'indwi ari byinshi twavuga ariko wenda yatuvuze bishobora kuzasembura ibindi biganiro reka tubifurize kugira urwanda rwiza urwanda rutsinda kandi urwanda rwesa imihigo genditwa jean pierre kagabo bye, bye.